Iranzi rero tonje kuguha ikaze tunagushimira ko wemeye ubutumire bwacu. Iranzi Jean Claude ni urumukinyi urazwi cyane, ndumva abantu bakurikira umupira barakuzi cyangwa abanyarwanda muri rusange. Ariko ntabwo bazi ngo Iranzi yatangiye gukina umupira w'amaguru, watusangiza muri make urugendo wanyuzemo kugeza uyu munsi umupira w'amaguru. Akoze jese ni ibintu birebire cyane. Urumva umuntu aba yarabitangiye akiri umwana, n'abantu bake babitangira bakuze. Njye natangiye umupira w'amaguru kera nkiri umwana, niga za primaire. Nza kugira amahirwe ngenda nca mu nzira zigiye zitandukanye, ngenda mpura n'abantu benshi bagenda bamfasha, ari nayo mpamvu ubona mu gihe nk'iki ngiki wenda ngeze ku kintu nk'iki ngiki kuba ndi muri ekipe nasiyonali cyangwa se nkaba nitwa ko ndi muri ekipe isa nk'aho ikomeye mu Rwanda yuwape. Urebye njye natangiye ni byinshi ariko reka mvuge ibyangombwa. By'ingenzi wenda amakipe cyane cyane niba hari nk'amakademi yakuzamuye cyangwa abatoza bagiye bakwitaho cyane bagira nk'uruhare kugira ngo Iranzi ube warazamutse ku rwego uri. Urakoze. Urebye njyewe nakuze nkuriye muri ekipe bita Esperance, niyo kipe navuga wenda yasaga nk'aho izwi cyangwa se ifite ibikorwa bizwi. Nakuriye muri Esperance kuva nkiri mutoya ndazamuka, nza kuva muri Esperance mfashijwe n'umutoza Kanumugira Abezi, icyo gihe na Esperance nayo yatozwaga na Nsengimana Donatien, ndibaza ari ukiyifite. Nza guhura na Kanumugira aramfasha agerageza kunca mu preparasiyo ya junior, ariko ntabwo nari umukinnyi umwe mu bahamagawe, gusa najyagamo nkakora nk'abandi bose, nkakora imyitozo nkataha nsa nk'aho ntangira kumenyera. Nibwo yaje gufata icyemezo cyo kuyanjyana muri Kiyovu, nabwo yanjyanye ari nk'umwana wagiye kumenyereza mpamo imyaka ibiri, umwaka ndumva umwaka wanjye nako match minota mike ko najyaga muri minota cumi n'itanu ya nyuma, hahandi ikipe batsinze ukabagarushemo umwana tumenyereze. Ndibaza umwaka wa mbere niyo situasiyo nari mbayemo, ariko byansabye gukoresha ingufu kuko numvaga nanjye bitsa nk'aho bimbabaza kuba nitwa wenda ko ntakina mu bandi, kandi hari harimo urungano twenda kungana n'ubwo bandutaga ba migi harimo n'abandi ba Claude bagiye bari ku mupira ba yahaya undi umva ashobora kuba gikina ba Jabi barandutaga, yego ariko wakombye kuri mu rwego rwabo wumva nawe wabo batakina nawe ngo ureke gukina. Muganira muri sosiyete nkumva nanjye icyo kintu ndagikeneye kuba nabanzamo. Umwaka wa kabiri naje kubiharanira ntangira kujya mbanzamo, hari nabwo natangiye guhamagarwa muri za juniyoro za kade, nza kumaramo uwo mwaka wa kabiri ndawukina, ni nacyo gihe hateri yambonye ibasha kuba yamfata, ndumva ikindi gihe cyanjye cyose nayindi muri ateje. Mu ikipe y'igihugu ho byatangiye nka ryari, ntabwo waba wibuka igihe watangiye kujya mu ikipe y'igihugu? Mu ikipe y'igihugu ntabwo nibuka umwaka ibyo ari byo byose, ariko ibyo byose umva macambe ntabwo nayibagirwa. Macambe nakinnye mu ikipe y'igihugu icyo gihe yari ifitwe na Jamari, ntabwo yabira nyakwigendera, yungirijwe na Mabombe Antoine, icyo gihe numva twari turimo turakina match Nyamirambo n'u Burundi. Sinibuka neza ariko nimba ari njye wagitsinze sinibuka neza. Icyo gihe twakeneye mace tuyitsinda igitego kimwe ku busa, urebye naho nimba navaho ni amahirwe, nimba navaho ni imigisha, naho ngaho nabashije nanjye kujya amahirwe yo gutangira kuba nagiye gukiza cyo guhamagarwa muri ekipe nasiyonali. None nko muri icyo gihe cyose umupira warawukinaga ukawufanga n'ishuri ukajya mu makipe ugahamagarwa mu kipe, ni ryari wagezeho wumva koko ko umupira ufatishije ko ari wo waba ari nk'umwuga wawe, ukumva nawe ko bimaze kugugeramo ukumva n'ahandi washakishiriza? Jesu yakoze ubundi nk'umukinnyi wa football, kuvuga ngo umukinnyi wa football ukine wige ni ibintu bigoye cyane, kuko urabona hari igihe ujya mu ikipe bakawubuja kujya umukora kabiri bitewe n'amamatch afite akomeye. Urumva icyo gihe nimba ukora mu gitondo ugakora nimugoroba igihe cy'ishuri sirutu nk'iyo ukiri mu masegonderi ni ibintu bigoye cyane. Nanjye nabivanze nkiri muri Kiyovu no muri APR ndagerageza kubivanga,
ariko hari igihe bigera kumva ugomba gufata icyemezo cyo gufatira inzira imwe. Ibyo nanjye byambaye nko naje kugera aho ngaho iby'ishuri nsa nk'aho mbishize ku ruhande mfata inzira yo gukina umupira nari nanyirimo. Icyo navuga ubu ngubu ibyo byose n'abatoza bo hanze ngira ngo umutoza Ibenge utoza ikipe ya Congo yahoze avuga ati nabonye umuyo barimo bagize ikibazo ku mukinnyi Sugira Ernest avuga ko ashobora kwerekeza muri Yovan Club ariko ari nayo atoza usanzwe aba ariko aravuga ati si Sugira nabonye w'umuhanga gusa ati nabonyemo na nomero 12 ubwo niwe yashakaga kuvuga bivuga ko usibye n'abanyarwanda n'abandi bantu bo hanze barimo kugenda bakubonamo ubuhanga nk'umukinnyi w'umupira w'amaguru wowe ku giti cyawe niyihe tageti ufite nk'imbere kuko hari umushobora kumva ubuhanga bwazamutse akavuga ati tageti yanjye nzajya gukina nzageruka ibitamini nk'icyerekezo wowe wamaze kwiha nyuma y'icana urakoze ubundi nk'uko nabikubwiye urumva nimba ufashe icyemezo ukabareka amashuri ziko ari ikintu kizagutunga mu myaka yawe iri imbere ukaba wongeye mu kintu runaka urumva ikiba ugishakamo nacyo ni ubuzima nanjye kuva navuga ngo ngiye gukina football ni ibintu nk'ibyo nifuza kuba nakumva nk'umutoza w'ikipe ya Congo umutoza ukomeye wenda umva bashoboye kuba yavuga ngo uriya mukinnyi ni umukinnyi mwiza cyangwa se undi mutoza uwo ari we wese ibyo ni nk'icyizere kinyereka ko ninkomeza wenda hari ikintu runaka nshobora kuzageraho cyangwa se nshobora kuzagera ku cyo ngiye nifuza mu by'ukuri byose icyo duharanira ni ubuzima n'ubuzima kandi bwiza ndibaza na buri muntu wese mu kazi gatandukanye n'icyo abaharanira natwe nk'uko mba ndi gukina muri ekipe ya APR mba nifuza ko wenda najya mu yindi kipe irenze ubushobozi APR nkumva niyo ndimo urabizi umuntu kujya azanyurwa uba wumva nimba uri aha urashaka kujya aha gutyo gutyo mba numva ari ibintu byiza ndamutse mbonye indi kipe runaka wenda ariko muri aka kanya nk'iri muri APR naho nta kibazo mfite mbayeho neza ni ikipe nziza nta kibazo nyifitemo iyi cani kugira ngo ikindi kintu reka tuyiganireho nayo ni imwe muri experience navuga ikipe y'igihugu igize cyane cyane na generasiyo y'abakinnyi bakiri bato nawe uri muri urwo rwego cyangwa se muri icyo cyiciro ni ikihe kintu ibasigiye ku giti cyane nk'abakinnyi rejisi wakoze iyi cani ibyo byose ndibaza ku rwego rwacu ni shampiyona ikomeye kubera ko uraba n'indi shampiyona tugerageza gukina ishobora kuba ikomeye ni sekafu ariko nk'iyo ugize amahirwe nk'umukinnyi ukaba waselekisiyona ukavuga ngo ngiye ndi mu bakinnyi bagomba kuzakina cyane ok tureke bazakina wenda ndi muri 20 bangahe bazaserukira ekipe nasiyonali urumva twe nk'abakinnyi turwanira na wa mwanya wo kuvuga ngo ngiye ndashaka kubanzamo nk'umukinnyi urumva nk'iyo igihe cya mace kigeze buri muntu amenya aho ahagaze kuvuga ngo nzabanzamo sinzabanzamo wagira amahirwe waba uri umwe mu bakinnyi bazabanzamo muri 11 buri muntu buriya buri mukinnyi wese wenda sinzi reka njye nivuye ku giti cyane aba afite ikintu ari kureba imbere ye avuga ngo nimba ngiye gukina cyane njyewe ngize amahirwe cyane zongera kugaruka nyuma y'igihe kinini ngomba kuyikuramo ikintu runaka nikitanashobokera ndakoresha imbaraga zanjye zose ngeze mu cya kabiri ubwo nibitanshobokera ubwo ntago ari ibyo imana izaba yakugeneye ariko urebye ni shampiyona nziza ni shampiyona nziza ku rwego rwacu buri mukinnyi wese wo mu rwanda uretse n'uwo mu rwanda uwo ari we wese yakwifuza kuba yakina twavuga ko umunsi ishize ikipe y'igihugu yatengushye niko navuga abanyarwanda ntiyagiraga rezita nziza bisa n'aho abantu ntabwo navuga ngo bayivuyeho ariko baba bihaye nk'akaruhuko ko kuyigirira icyizere ariko aho bimaze kugera ubu ngubu bisa nk'aho hari morale yagarutse abafana baraza ariko bwinshi insinzi bakumva yashoboka ni ikihe cyizere noneho mukomeza guha abo bafana b'ikipe y'igihugu rejisi ngewe icyo navuga ku bafana cyangwa se kuri ekipe nasiyonali kuvuga ngo ntifite rezita nziza yego byabayeho kandi icyo gihe nanjye nari nyirimo ariko ni ibintu bibaho n'amakipe yo hanze hari igihe bigera nka za manchester ikaba yagera igihe cyo gutakaza mace runaka cyangwa se ikaba ifite rezita nziza abafana batishimiye ariko twari dukeneye twe nk'abakinnyi kuba twakoresha imbaraga nyinshi abanyarwanda tukabubakamo yuko kuba twatsindwa tudatsindwa kubera ko turi ikipe yoroshye ahubwo dushobora gutsindwa tugatsindwa
tugatsindwa nabikubwiye gute okay eh dushobora gutsindwa tugatsindwa nk'uko indi KPI yose yatsindwa ariko ntutsindwe wenda nk'uwahura n'umunyarwanda akakubwira ngo ejo bundi ibintu wadukoreye umwadiye mu kiye mwatsinzwe nimba nakweshiye tembe mwatsinzwe nk'ibigwari kuko urabona nk'iyo match ya Kongo nibwo twatsinzwe bya byose ubona n'umuntu akabwira ati nibwo mwatsinzwe byibuze mwatemye imikizere cy'uko mu Rwanda ari umupira kandi ibyo nibyo natwe biba twifuza ujye utekereza wenda ko hari igihe ikipe y'igihugu byabaye ngombwa ko uzaba uyihetse impamvu mvuga ni uko no ku mukino wa Kongo abantu bawurebye banase nabo babona bati wenda iranzi yatavamo ikipe yari butsinde gutya na gutya bakagenda babona uvuga ngo byanze kunzira match wayikoresheje ingufu zidasanzwe kuri uriya mukino ku buryo twava ko ari wari uhetse amavubi uwo munsi utekereza wenda ko izo zaba ari inshingano zigiye kujya kuri iranzi ko ari we mukinnyi ugomba guheka amavubi kuko buri kipe yose burya ibifite umuntu navuga ngo yigende rejese yakoze buriya iyo ufite reka abona ntanga urugero rw'imodoka nk'iyo ufite nka yava fo ukayivaho ukagura Range Rover ni ukuvuga ngo uba wifuza guhagarara kuri rwa rwego rwa Range Rover cyangwa se ujye hejuru yayo icyo nshaka kukubwira nanjye nimba wenda nk'ubungubu nshobora kuba ndi mu bihe byo kuvuga ngo ndi umwe mu bakinnyi wenda ekipe nasiyonali bayifasha ni ukuvuga ngo nanjye ndabizi wenda ni ukuvuga ngo nanjye ni ukuvuga ngo ngomba guharanira igituma nkomeza kuba undi iranzi w'abanyarwanda abandi bifuza kubona mu gihe namanutse gatoya urumva nanjye ku mutima ngomba kugira icyo nishinje kuko urumva nimba umufana aje kundeba nk'aba undi yabonye muri cani akabona sindi wa wundi urumva bagomba kugira icyo bivugaho nanjye nifuza kuba nazamuka nkarenga urwo rwego bambona